17 n'amasegonda 6. Umuntu Bari kubasarura. wese, umuntu wese ugendana n'abo bahungu ndetse wagaragaye muri iyo operasiyo yo gushimuta MC Jalili wese, abahungu ba muzehe bari bamufite. Walayi. Uri kumva? Kumbe ni n'abamuzenge. Nagiye kumva numva ngo abantu bari kubasarura, bari kubasarura, ariko ntawamenya ababasarura bari. Abahungu bari babafite, uri kumva? Aza gushimuta rwose. Ngo ariko baranabivuze kuri radiyo ngo bashimuse ja. Abantu bari barigize amaniga. Uzi Franco ibintu yanyibwiriye? Ati guhera uwo munsi nibwo nirinze kongera gukoresha amagambo ntatekerejeho. Ngo baragiye basanga umushuti wabo bagendanaga, ngo yari amaze iminsi yisiramuje, uri kumva? Ngo amaze iminsi yisiramuje, rero arimo arazamuka areba Sodoma, ari Sodoma usa nk'uzamuka ujya kuri Rwakofu. Noneho ngo yambaye n'agakanzu, ngo arimo aragenda atagataga. Noneho ngo uwitwa Warosi ngo baramubajije ngo ariko umusa ngo wamenye ngo ibyabaye? Ngo hoya, ngo nibiki ngo byabaye? Ngo kubera rya jambo mwavuze, urumva, ubu ngubu barimo baradushakisha. Noneho ngo uwagendaga atagataga kubera gusiramurwa ngo baravuze ngo dukore iki? Ngo nkurikira. Ngo umuhungu yatunguwe no kubona agenda yemye, ibyo gutagataga bitakiriho. Muri kuri parade. Agenda yemye. Bagiye kugera Rwakofe abahungu bamaze kubashake. Biriya bintu babikoze duhari turi kumwe, ndabareba ndumirwa, turitahira, abandi bo basigara ngo bashimuse Jariri. Urakoze cyane. Ngewe narabyumvise nari nkiri umupeti mu kuntu numva nemopi nemopi nyine bari barigize ngo ni aba master of the prison, siko bitwaga se? Ngo ni master of the prison. Ngo master of the MOP, ngo master of the prison. Ngo Ariko bakoze ubu ngubu amashene menshi mbese, ngo ubwo ngubwo ngo na Ariko ubu nabo barashaje, nta n'umwe ukigenda yemye. Habaye inkoko ngo batora babaye ibigori. Nta n'umwe ukigenda yemye kabisa. Ariko nawe urumva erega kiriya gihe rero hari inkundura yaje y'umusani bitaga Akon n'uwo bitaga 50 Cent, bavuze ngo yarafunzwe, ngo yararashwe. Noneho kuba uri umuniga udafite inkovu, utarakoze uburoko, kikaba ni igisebo gikomeye cyane. Kandi noneho uwo bita Akon we yahise abishyira ku rundi rwego, ahita akora studio yitwa Convict Music. Ewana nabo bararebye baravuga ati tutiyise ahubwo tutiyise iza burundu noneho. Iyo baza kuba babisobanukiwe neza, ni uko bari bakiri amadage bagikora bwa bundi bwa burigade, n'ubwo muri za kontineri kera zabagaho bafungiragamo inzererezi bagiye kuzijyana igitakata, bo mu makontineri bwa burigade hakibaho local defense. Iyo biza kuri ubu bari kwiyita iza viyore. Abo bahungu rero, urumva twari twabaga duturanye na benshi muri bo, urumva? Abenshi rero urumva nta mirimo bagiraga, bari abajura, urumva? Ukajya kubona ukabona umuntu yambaye neza bya hatari, ariko umukecuru amuciyeho pa, ahise amutera uwakajwiga ndakase, bahitaga bakujwigiriza bakakuniga. Hari n'igihe natwe bigeze kudukosorera gare hariya mu kukarambo neza neza turi mu modoka. Uzi akantu batugaragarije? Bakoze iki? Dore nari ndi kumwe na Jay Polly na Double G. Banza ari natwe twenyine. Green twari turi kumwe ra? Green ntabwo twari turi kumwe. Ari njye na Jay Polly na Double G. Na Cheers. Oya, twari twenyine, ahubwo twari tuvuye ku wa murasita harya bamwita nde? Kwa Kimeza. Kimeza, kwa Kimeza. Tuvuye kwa Kimeza. Ariko Kimeza yakundaga n'umuco- Jay. Kimeza yakundaga Jay Polly biteye ubwoba. Kubi kubi cyane, turi mu mwoto mwinshi cyane. Urumva icyo gihe Jay niwe wari umeze neza, ari mu mutaka y'abantu, abandi turi ku bibitsi, ari ukuhanyuka mpaka bibisi. Ewana, ubwo mu butahe rero nk'aga saa 9, ewana, neza neza uwo bitaga Nzeyimana Nzungu rwose biranga neza neza, gutwara biranga. Uwo bita Daboji, ibintu by'imodoka ni igihuha. Kwanza icyo gihe ibintu bya tekinoloji byose byabaga ari igihuha kuri Dogi. Ewana, njyewe noneho nkaba nigeze kugongesha imodoka ya paka nari mfite ihahamuka, nari mfite agatoroma. Narahiye kutazongera kwicara kuri volant y'umutaka utari uwanjye. Byamfashe indi myaka 10, 10, hafi nk'10. Dore imitaka n'ejo bundi. Imana igira neza. Nuko ewana tufata umwanzuro wo gufunga imodoka, tukarukinga, tukaryama. Duhagaze mu muhanda ariya, muri uriya muhanda neza wa za Sodoma. Ewana bro, urabona uva harya ubwo uva kwa Bizimungu kugira ngo muri ziriya hood nyine, muri kiriya Nyine gihanda usa nk'ujya kimanuka. Usa nk'ujya rwa kofu cyangwa se ujya Mereza. Kabisa, muri kiriya gihanda cy'ibitaka. Ewana, dufunga umwuka, turafunze, reka mbe duhagarare hano tugafunge. Tuba turagafunze, tuba turagasomye. Nimba twararokinze, nimba byaragenze bite, njyewe nakangutse kandi icyo gihe nari mfite.